Yesu nashimwe bene data, amazina yanjye nitwa Ishimwe Dieudonné. Uyu munsi hari ijambo Imana yashyize ku mutima riboneka muri Yohana igice cyaho cya 14 umurongo wa mbere. Haranditswe ngo: "Nimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere." Aya magambo ninde wayavuze? Aya magambo ni Kristo yayavuze ari kumwe n'intumwa ze. Haleluya! Arimo arabakomeza, arimo arababwira tuti: "Nimuhagarike imitima yanyu, kuko ndabizi neza aha isi mubayemo hari irimo intambara, harimo amakuba, harimo ibigeragezo, harimo ibintu byinshi bituma imitima yacu iremererwa." Haleluya! Ariko ngo nimuhagarike imitima yanyu. Haleluya! Ikindi, nimukaremererwe n'amaganya y'isi. Ikindi, haleluya, muhindukire ibigeragezo, mubyirengagize, ariko mureke gusohoza kwa Kristo gusohorere muri twebwe. Ngo nimuhagarike imitima yanyu, ngo ahubwo ngo mukomeze kwizera Imana, kuko ariyo rufatiro ruzima, haleluya, rw'umuntu wese uyihungiyeho, haba mu gihe cy'intambara, haba mu gihe cy'ibibazo, haba mu gihe cy'amahoro. Ariko komeza kwizera Imana, haleluya, bizaguhesha amahoro, bizaguhesha ubugingo, bizaguhesha ibyiringiro byo kubana n'Imana. Ngaho Imana nikomeze kubana nawe kandi iguhe kumva aya magambo. Haleluya! Mwami Yesu, icyubahiro ni icyawe. Muri ibi bihe turimo ni ibihe biruhije kandi ni ibihe bigoye, ariko ducira inzira dutambuke, kuko mu rugendo birakomeye. Yesu, icyatumye uvuga aya magambo ati: "Nimuhagarike imitima," ni uko wabonaga ko isi tubayemo turushywa na byinshi, turushywa n'amaganya y'isi, turushywa, haleluya, n'ubutunzi bwo mu isi kubushakisha, haleluya, tugata umutwe. Ibyo byose ni uko wabibonaga, ariko Kristo ukatuzanira ijambo ritubwira ngo ntiduhagarike imitima, ngo twizere Imana kandi nawe tukwizere. Umuntu nuko rero, Mwami Yesu, isi tubayemo turuhanyijwe na byinshi, turuhanyijwe n'ibibazo tubayemo, ariko turashaka kuba ku birenge byawe, turashaka kwakira ubutabazi buva kuri wowe Kristo, kuko tumenye neza ko ari wowe nzira, haleluya, itugeza ku Mana Data. Rero ibyo twakora byose hatariho kubaha wowe, natwe tubishyize hasi, turashaka kuguha icyubahiro kugira ngo uhabwe icyubahiro mu rukundo rwawe, Yesu. Umakanya Yesu nze nkwegere, kuko naniriwe muri iyi si, ndetse no mu gihe cy'intambara, ntabwo Mwami ujya umpa amahoro. Umakanya Yesu nze.